ikaze kuri Rwanda Nordic TV ni televiziyo ikorera mu majyaruguru y'Iburayi mu bihugu nka Sweden, Denmark, Norvege, Finland na Iceland. Aha rero ndi ni ku musozi uzamuka Inyamirambo ahahera hejuru kuri Mont Kigali, ariko hakaba hari ibikorwa bihakorerwa bitandukanye. Nkuko rero nabyiyemeje kwerekana ibikorwa abanyarwanda bakora cyangwa abashoramari b'abanyamahanga bakorera mu Rwanda n'ahandi hatandukanye. Uyu munsi rero nasuye ahantu haba imyidagaduro itandukanye, ahantu ngira iruhande rwanjye murahabona umugabo uri buze kudusobanura ibihakorerwa. Aha hantu bahita gute? Murakoze. Nitwa Rurinda Desire. Aha hantu bahita muri Fazenda Senga. Fazenda Senga. Yego. Aha hantu hamaze igihe kingana iki ugereranyije? Aha hantu hatangiye 2012. 2012. Yego. Ubundi mu busanzwe muhakorera bahakorera iki umuntu uje hano? Kuko ndagira ngo usobanurire nk'abantu baba mu mahanga baba diaspora cyangwa abanyarwanda baba mu Rwanda, hari gihe baba bari ahantu ariko batazi ibikorerwa ahantu cyangwa babyumva gusa. Hari n'abantu tubana iyo ngiyo mu mahanga bavuga ko mu Rwanda nta kigenda, nta mutekano ari, nta ibibazo n'ibici, hari inzara, ntabwo abantu ngo bakora, hari ubushomeri. Wowe urebye hano nabonye hari abakozi benshi cyane bari gukorera hano kandi n'abantu baraza. Ubundi mukora mute? Mukora wasobanurira abantu ku muntu utaragera hano ukuntu mukora? Bon, ku muntu utaragera Fazenda, ubundi Fazenda bisobanura ifamu y'ahantu hari amashevari. Okay. So akenshi rero abantu bamwe ntago yibabwiye Fazenda bashobora gusobanukira ko ari ahantu hakorera hari amashevari. Akenshi bahita ku mafarasi ku bantu baturiye mu Rwanda. Ariko ibikorwa bikorerwa muri Fazenda ni ibikorwa byinshi. Twakira abanyamahanga baturutse imihanda yose, twakira abanyarwanda baturutse ahantu ariho hose, haba mu ntara, haba mu mujyi wa Kigali. Ni ukuvuga ngo twakira ingeri zose. Ingeri zose. Rero ku byo warumbajije bijyanye n'ibikorerwa muri Fazenda, tugiramo amafarasi. Amafarasi. Yego. Tukagiramo imigozi yitwa zipline. Ya migozi abantu bamanukiraho mu kirere. Tukagira ibyo bita achari. Achari ni ukumasha. Dukoresheje imiheto ya kizungu, imyambi ya kizungu apana ya indi ya kera usanzwe tuzi mu Rwanda. Hakabamo umukino witwa paintball. Paintball ni umukino dukoresha imbunda, ariko atari izi mbunda zisanzwe, ahubwo ni imbunda zisohora amasasu ameze nk'utuntu tw'utubule, ariko utwo tubule tuba turimo amarangi. Iyo kagukubiseho ni irangi. Ni irangi. Iyo niyo twita paintball. Tukagiramo na activity yitwa quad bike. Ni za moto zifite amapine ane agendera mu muhanda w'itaka. Nk'uko mwabibonye nta muhanda wa kaburimbo urimo hano, ahubwo zira moto zigendera mu muhanda w'itaka. Iyo hanyerera nabwo muragenda? Niyo hanyerera mu gihe cy'imvura, turategereza imvura igahita agasa nk'aho humutse. Ubwo nabonye zifite amapine nk'aho zabasha kuhagenda. Byanga bikunze, urumva ubunyerere ntibwabura, ariko tubyirinda kugira ngo umukiriya ataza kwitura hasi. Ataza kwitura hasi. Yego. Noneho se mu gihe nabonye mufite na bare n'iki, mu gihe abantu bashaka kwiyakira hari ni na trampoline? Na trampoline. Nabonye. Dufite trampoline. Trampoline dufite ziri mu buryo bubiri. Hari trampoline dufite y'abana n'abantu bakuru bayijyaho, ariko bitewe n'ibiro kuko hari ibiro tugenderaho. Ariko hari trampoline yishyurwa, hari na trampoline y'ubuntu. Okay. Trampoline y'ubuntu itandukanye na trampoline yishyurwa. Yishyurwa yo rero tuba dufite ceinture tumwambika n'imigozi afataho ikajya imuzamura imuvana hasi imujyana hejuru. Iyo ngiyo niyo bishyura, ariko hakaba hari isanzwe noneho y'ubuntu, umwana ajyamo akisimbukisha wenyine nta kindi kintu kimukoresheje. Iyo ugereranyije nko mu minsi y'imibyizi, nagerageje kubaza mugenzi wawe arambwira ati nk'ejo dushobora kuba twarakira abantu bagera hafi 100 cyangwa 80 iyo babaye bake mu minsi y'imibyizi. Yeah. Ariko muri weekend ngo haba ari benshi cyane. Weekend bwo biba ari ibindi. Nibyo. Weekend biba ari ibindi. Tuba dufite abantu ku buryo kuvuga ngo ugiye kubabara byakugora. Nabonye no mu mashyamba haba ari abakozi banyu. Yego. Bafata bari abantu bagendera ku migozi n'ibyo. Yes, kuri zipline dufite abantu bashinzwe guhagarika wa mukiriya. Wa mukiriya. Yego. Kubera ko umukiriya ntago yakwihagarika. Hey. Oya, ahubwo hari umuntu ntago biteye ubwoba, ariko ni nayo nzira nziza yo ku muntu ugira ubwoba kugira ngo
abashe gutinyoka kuko haruza kubaza ngo se ni hari hari cyane ese ni metero zingahe abari mu metero 100 120 nibyo nkuko mwabibonye harimo imigozi ibiri isa nka ijya kongana hakaba n'undi muremure usumbye yayindi biri ariko akenshi bijya kurangira ubwoba bwashize ahubwo ari bwatangiye kwenjoyinga ari kintu nakunze nabonye mu tagira ibiciro ngo by'abanyamahanga ngo cyangwa by'abanyarwanda yego nta kintu ni cyiza cyane icyo ni ikintu boss yagendeyeho wabura umunyamahanga wabura umutura Rwanda bitandukanye nkuko wajya kureba ingagi kandi n'abatwumva babimenye ko nyiri hano ni umunyamahanga umunyamahanga wakoze ishoramari mu gihugu cy'u Rwanda yashoye imari hano ni naho aba so rero bitandukanye nkuko ujya gusura ingagi ugasanga kukubwira ngo umunyamahanga yishyura ya umunyarwanda oya hano igiciro ni kimwe kuri buri muntu kuri buri muntu kuri buri muntu igiciro n'iki natandukaniro wow abonye ari ahantu heza cyane ho kuruhukira ku bantu bari mu biruhuko cyangwa abafite abana bashaka kunezerwa cyangwa kwishima ntago bireba ngira ngo ntibireba bakire gusa nabakenye mu rugero rwabo babishoboye kunezeza umwana cyangwa umuryango we mu gihe yabibonye ahitamo icyo ari bukore ubundi urebye kunezeza umuryango cyangwa kunezeza umwana ntabwo bingwa ngo umukire ahubwo biterwa n'ukuntu nawe wabipanze n'ukuntu kandi nabonye hano umuntu ahitamo icyo ashaka hano uhitamo icyo ushaka gukora cyamace cyangwa cyangwa itegeko ngo uraza ngo ukore ibintu byose oya ushobora kuvuga uti umwana yakunze kujya ku ifarasi sibyo ifarasi akaza akayijyaho rwose ariyo yonyine kandi akishima akitahira niba yakunze umugozi akawujyaho ndo icyo yahisemo nicyo yishyura sitegeko ngo uraza ngo wishyure byose oya yaba ari umukire yaba ari umukene uko yifite wese araza muri faze no tukamwakira agahitamo activity iri bumushimishe cyangwa iri bushimishe abana akayikora agataha yanezerewe ibiciro byo nabonye tutari bujye kubivugaho kubera ko biratandukanye mu buryo butandukanye hari by'amafamiye hari by'umuntu umwe ku giti cye noneho ukaba ushobora no kuba wagenda ugahitamo kimwe kimwe muri bya bintu ukabihuza noneho bakakubarira ku buryo rero tutari bujye mu byo kwirirwa tuvuga ibiciro reka ngushimire ikiganiro kiza tugiranye ari nako ndarikira abantu badukurikira bakurikira Rwanda Nordic TV ko tuzakomeza kubereka ibikorwa bikorerwa mu Rwanda yaba abashoramari b'abanyamahanga yaba abanyarwanda ibikorwa bakora naho babandi ibyo muvuga byo murabizi ko kenshi muba mubesha ku gihugu tuzagenda tubibereka murakoze nge twari turi kumwe ni Gatete Olivier mugenzi wanjye hano ku Rwanda yego urakoze cyane mwakoze namwe